naje kubikiraga nyuma yaho rero ntangiye kwiga kuvuga hagiye cyageraga n'umwuka ugashira ubwo nabaga no kuri bomboni umwuka ukanga ariko mbere yaho mbere yuko ntangira kwiga kuvuga naje kubora ndabora ku buryo baranyeguye banyeguye ikibuno gihita gisigara aho nari ndyamye baraterura bashyira mu ndobo bajya kujugunya bahita banjyana mu ibagiro sale d'operation naraboze buriya n'ibitsinsino ntabiriho buriya n'ibitsinsino nibwo bitangiye kugaruka nabyo byaraboze bivaho mbega cya gice cyose kiri hasi cyaraboze umugongo mbere na mbere habanje kuvaho ikibuno cyavuyeho gute inyama zaraboze noneho banyeguye zisigara ku buriri ubwo rero bahise banjyana muri sale d'operation baroza barabaga barapfuka bakomeza kumvura birakomeza n'ubu turi kumwe ibisebe ndabifite ntibinapfutse nuko nyine nambaye ariko ibisebe nyine ndabifite ni ibisebe cyangwa byatangiye kuma wenda byabaye inkovu ntago biraba inkovu ni ibisebe ubikibuno nta izi nyama zo kukibuno ubu ntaziriho ikintu cy'ambere no buzima icya kabiri n'amakuru ibyo twirirwa twivura gutamo byose abari kugira ngo tubone ubuzima ntacyo dushobora kugeraho tudafite ubuzima kabone yewe naho twaba kuri konti twarujuje dufite umubare tutazi w'amafaranga cyangwa se w'amadolari ariko nta buzima dufite burya ngo nta mishinga mu bishirira ikintu cy'ambere no buzima niyo mpamvu iyo tubufite duteganya tukagenda tugapanga tugakora tukabona birakoretse no kubera ko dufite ubuzima iyo ubuzima budahari nta na kimwe gishoboka ako ni agaseke ndagusuhuje kandi ngushimira gukunda unakurikira Afrimax TV muri akanya nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa wowe witwa nde ndagushimiye kandi ngo haye ikaze aha turi ni mu murenge wa Rwezamenyo ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali uyu musore twasuye ni muntu ki ngira ngo ukimubona urahita ubona ko arwaye kandi no kwiyegura cyangwa se kwivanaho hari bidashoboka byatewe n'iki byatangiye ryari ibi hamwe n'ibindi byinshi uraje bikurikire mu kanya gira amahoro amahoro nabane namwe yego ubu niteka ryose yego hari benshi bagukurikiye bashaka kumenya amazina yawe nitwa Protégène Tuyishime yego Protégène Tuyishime umuntu arakubona uryamye kugira ngo ugere uve hano ugere hariya no kuguterura ibi bintu byatewe n'iki ni impanuka no burwayi cyangwa no bumuga bavukanye nkuko mubivuze ni impanuka nagonzwe n'imodokari impanuka ikaba yarabaye mu mwaka wa 2017 uri kurangira mu kwezi kwa 11 yego byagenze bite yabereye he tubwire mu buryo burambuye impanuka yabereye hano I Nyamirambo hano mu cyapa cya Cosmos hari mu gitondo ariho nibyuka ngiye mu kazi aneho rero natwaraga ipikipiki ngero ndi ku ipikipiki ngenda niho nari ngihaguruka kuko urabona iyo utwaye ikinyabiziga moto igihaguruka ufata vitensi ya mbere ugafata iya kabiri buryo ubushobora gufata vitensi ya kabiri utararenga metero 15 nari nkiri mu icyo cyapa mpagurutsemo rero
imbere yanjye haje guturuka imodokari yiruka ica kuzindi iciye kuzindi rero niko yaje kungonga ikubita mu ivi mu kaguru k'imoso ahanga hamumoso urabona iyo ugenda mu muhanda utwaye niko kaba kari mu muhanda naratumbagiye mu kirere rero ngo ancurame inshinzi ibitugu no mu kugwa nshinzi ibitugu nkuriraho no musego nkwereke nkururira wabona hano mu rugo bambwiye ko ni gufuka rya gatatu ariho umugongo wacikiye ucitse rero nahise mba paralize guturuka mu gatuza kugera ku birenge n'aya maboko ubona ndi kunyeganyeza mbere ntiyanyeganyegaga bahise banjyana rero mu bitaro bya siyashika batangira kunyitaho ukiri aho ngaho aho impanuka yabereye wari ugifite ubwenge cyangwa wahise ujya muri koma nahise njya muri koma abahageze rero baje kunsobanurira uko byagenze abayibonye bambwira ko byageze no ku rwego rwo kuba babonaga napfuye bazana imodokari itwara imirambo urabona hari imodokari itwara umuntu wagize ikibazo ariko ashobora kuvurwa hari n'itwara wa wundi wamaze gupfa iyo nayo yaraje rero abaganga bahageze niho natangiye rero gusambagurika noneho ya yindi ntwara injyana muri moruge ngo ntakamvuga ngo Yesu we ntabara abantu benshi birana batangaza barantwara banjyana siyashika mpageze ubwo ngiye sinzi uko nahageze naje kumara igihe rero nza kuva muri koma mvuye muri koma nabwo nari ntaragarura ubwenge neza aho ngarurira ubwenge mbona ndi ahantu ntazi nabaza bakambwira ko ndi mu bitaro bakanambwira ko nakoze impanuka ariko nge ntabwo nari nzi ko nakoze impanuka noneho rero igihe cyaje kugera aho nari ndyamye ntawari wemerewe kunyeganyeza kuko bavugaga ko bashobora kunyeganyeza n'imitsi isigaye yatandukana nkapfa kwa kutanyeganyeza naboreye kuburiraho ndyamye ubwo rero mama yarandwaje n'abandi baza kubona amazi ajojoba imbere y'igitanda avuye mu buriri icyo gihe rero ngera mu bitaro hari mu kwa cumi na kumwe muri rijanse hari harimo abarwayi benshi buri gitanda ngo nari ndi kuri burankari bandambitseho yamazi rero yajojobaga imbere y'igitanda bayabonye babona arimo araturuka ubwo ni burankari niyo ndi kwita igitanda babona aho ariho haturuka baravuga se yaba arasonde yacomotse urabona rero hano ahangaha nkururira urabona aha aharacometsemo umugozi ujyamo imbere uvoma amaraso mu nda kuko nari naraviriyemo imbere iri gufwa iri ngiri urabona iri ryaracitse naryo mu gucika naryo amaraso akamanukiramo amanukira no kubihaha naha inyuma haracika noneho rero ya maraso yamanukiragamo hano wagusubizaho umusego mwaba mugize neza kuko ndabona bisa nk'ibiri kukugora reka iyi mbe nyishyize hafi aha ubwo rero ubwo kirumva ari sawa ni sawa yego ubwo rero ayo maraso yagiye amanukiramo hano yaragiye agera aho aravura arafata ibihaha bifata ku mugongo naje kubikiraga inyuma yaho rero ntangiye kwiga kuvuga hagiye cyageraga n'umwuka ugashira ubwo nabaga no kuri bomboni umwuka ukanga kugira ngo mvuge nakandaga hano nkakanda nabwo navuga nk'iminota ibiri umwuka ukaburashize nabwo natangiye kandi mvuga inyuguti imwe imwe ariko mbere yaho mbere y'uko ntangira kwiga kuvuga naje kubora ndabora ku buryo baranyeguye banyeguye ikibuno gihita gisigara aho nari ndyamye baraterura bashyira mu ndobo bajya kujugunya bahita banjyana
mu ibagiro salle d'opération dusobanurire neza ibyo bintu kuntu byagenze aho ngaho kubera ko nari ndyamye nyine ntegurwa ntanyeganyizwa mpamaze igihe kinini kuko bari barabwiye mama ati numwe munyeganyiza ukamwegura ukamukubaganya urabona n'udutsi duke dusigaye dushobora gucika gapfa cyane ko muri iyo minsi nari impari hari n'abandi bari barakoze impanuka y'imodoka ari yamanutse zashyoronge harabagiye bapfa mu bwo buryo nk'abarwaza babanyeganyeje ndibuka hari umukarani waje avuye Nyabugogo yaguye yikoreye inkwi na wacika ibikanu baje kumusegura ipantaro yari yambaye arapfa ubwo rero bakavuga bati nyamuneka muramenye uyu mutagire munyeganyeza adapfa kumara icyo gihe rero naraboze bura nibitsinsino ntabiriho bura nibitsinsino nibwo bitangiye kugaruka nabyo byaraboze bivaho mbega cyagice cyose kiri hasi cyaraboze umugongo mbere na mbere habanje kuvaho ikibuno cyavuyeho gute inyama zaraboze noneho banyeguye zisigara ku buriri ubwo rero bahise banjyana muri salle d'opération baroza barabaga barapfuka bakomeza kumvura ariko birananirana baransezerera ndataha njya mu rugo barambwira bati noneho ubwo ni ugushaka uburyo bwo kujya ugezwa kwa muganga hakozwe ibisebe noneho rero ubwo buryo ntabwo birananirana kubera ubushobozi ubwo icyo gihe nari maze amezi arindwi mu bitaro ndataha kubera ubushobozi rero nta modoka ngira nta bushobozi bwamaze kunshirana kugira ngo njye ndajya kwa muganga mvurwe ubushobozi burabura noneho nibwo naje kubora kurushaho ku buryo mu nzu inzu yaranukaga no hanze wacu ukabyumva birakomeza n'ubu turi kumwe ibisebe ndabifite ntibinapfutse nuko nyine nambaye ariko ibisebe nyine ndabifite ni ibisebe cyangwa byatangiye kuma wenda byabaye inkovu ntago biraba inkovu ni ibisebe ubikibuno nta izi nyama zo kukibuno ubu ntaziriho zagiye zimera ariko ntabwo ikibuno kiragaruka cyose ntabwo kiragaruka cyose ubwo kugira ngo ubwo twahise dutangira gusa nk'abikoreye ubuvuzi bwacu kuko ubushobozi bwari bubuze ni bya bindi nguhiriye mu nzu ntadapfunda imitwe kuko najyaga numva rero ngo ubuki buvura ibisebe n'iki tugasigaho tugashyiraho ubuki ejo bikabora ubundi tukabona byagabanutse nuko ariko ejo bundi mu minsi yashize naje kujya mu bitaro sashika na none kugira barebe uburwayi bwanjye uko bumeze banyandikira kujya guca mu cyuma cya MRI ngicamo barebe uko urwayi bwanjye bumeze ariko biza kugaragara ko ndamutse mbonye uburyo bwo kuvurwa uburwayi bwanjye bushobora koroha ariko uko kuvurwa ubushobozi ntabwo bwaranshiranye kandi nuko kuvurwa ni ukujya aho bashobora kumfasha nyine kugira ngo hari byinshi n'ahangaha mu Rwanda tudashobora kubona kuko hari byo tutarabasha kubona ugasanga rero nuko kujya kuvurwa ni ukujya mu Buhinde ni ukujya mu ibyo bihugu bya kure nagiye ngenda mbaza rero nkabaza se hari umuganga baje kumpuza nawe mbajije nsaba ko muha ibizamini akorewe nabyo ndaza kubibereka ibyo bizamini akorewe rero ndabimwereka arebaho nangiritse urutirigongo areba ibyo byose arambwira atangaha rero ubuvuzi dushobora kuguha hatagize izindi mpinduka zibaho ntabwo byajya munsi ya miliyoni 20 kandi ubwaho ntabwo mbaza amatike ntabwo mbaze visa kuko ibyo ntibireba umuganga ntabwo mbaze pasiporo ntabwo
mbaze bimwe bijya kwikingiza ugiye kujya hanze bizagutunga n'ibyo bizantunga ntago birimo wenda waba uri kwa muganga iyo uri kwa muganga nabwo kuko ntabwo ari inaha kandi nubwo ya no mu Rwanda urabizi iyo bakuvura ntago baba nakugaburira bo bakora ibijyanye n'ubuvuzi bwabo cyakora bakakugira inama y'ibishobora kugutunga indyo ushobora gufata iyo ndyo rero ubugomba kuyigurira umurwaza ugomba kugira umurwaza ibyo byose ubwo ntabwo mwizo miliyoni 20 mba nabivuze nyuma yo kuvuye kwa muganga ukagaruka hano mu rugo ubuzima bukomeje ute ubuzima rero buragoye buragoye watubwiye kwa muganga ni mama wari undwaje yego kugeza uvuyeyo ugeze hano mu rugo ninde wakurwaje mvuyeyo rero nagiye ngira abantu benshi batandukanye kubera uburemere bw'uburwayi bwanjye na ubu turi kumwe ndahamya ko ushobora gutandwaza igihe kingana n'ukwezi kureba kubera umutima wawe ubwawe urananirwa ureba muri bya bisebe ukareba uburyo meze igihe cy'icyumweru gishira wumva nawe ubwawe kubyakira byakunaniye ukagenda ku buryo umwaraza akandwaza bikamunanira akagenda ugasanga nk'ubu nkawe uransuye gutya uwo twari kumwe ti rwose mfasha akabaragiye ugahita uhasigara nuko ngubwo uburwayi bwanjye uyu mukobwa tubona muri kumwe ukurwaje n'umusheri wawe n'umuvandimwe wawe mupfanike uyu turi kumwe rero ubu navuga ngo niwe sheri wanjye mfite yego urabona ndi umusore nagiye ngira abakobwa b'inshuti bakambwira bati nagukunze undi ati nagukunze utarakora impanuka ne ntarakora impanuka amubaza se ibintu uvuga nibyo uriseriye ati nibyo tinda gukunda ubu tuvugana ngize imyaka 29 nakoze impanuka ntangiye wa 27 ubwo na 7 na nyiri muri 26 hafi ni 7 ubu urabona ko ni nkaho ibaye nibwo 26 irishira ubwo nine nayo itaruzura neza itarashira ndyamye abo bakobwa rero nabo baragiye ubwo hari uwagiye agera gutya akansura rimwe akansura kabiri bwa gatatu reka da ati uyu ntacyo yazamarira se na se ubu ntirumva umukobwa nibwo ugushaka wewe nabwo uzabe n'umugabo we ukabareba akabona udashinga utabyina se ubwo urumva yagukunda hari ushobora kugukunda ariko uwo mutima ugira bakeye ariko niba muganga amaze gukonfirima avuga ati uyu muntu yarangiritse ku buryo bukomeye umukobwa aravuga se kwa umusore nashaka gasuyu kandi imbere yazaga kubwira ati nabonye ari wowe ni wowe nasengeye nabonye ari wowe imana wowe yambwiraga nabonye ari wowe icyo gihe rero aragenda arigendera bagukundaga babona uhagaze nari mpagaze umaze kuryama bati ntabwo byavaho urumva icyo gihe nari muzima narakoraga hano mu rugo ubaye hute utubwire ukuntu uyu musheri wawe nko kubivuze akurwaje biragoye uretse kwenda nawe turaje tuganire mu kanya ariko mubayeho mute hano mu rugo aha ngaha rero buzima mbayemo nk'uko nabivuze mu kanya ntago bworoshye kuko sinkora nawe ubwo muraza kuganira nawe ntabwo akora kuko bonye nibyo akora yabikora gute se guhindukira n'ukumpindukiza kandi ku muganga antegetse ko ngomba kutarenza iminota 30 ntarahindukira irenze ni kwa kubora umubiri urabora kurushaho kugira ngo rero abe yakora kiretse abonye umusimbura akaza akabahari kubaho kwanjye rero kugira mbone icyo kurya icyo kunywa ni nk'uko nguko ngezeho nkabona uravuze uti akira ngira icyo ngusigira ngira icyo nguha nkabona burije nkabona burakeye ubuzima bukabwo ngubwo yego
biramutse ari bikunze ukavurwa ugakira, watubwiye ko wakoraga akazi ko gutwara abagenzi kuri moto. Ese ako kazi wagasubiramo? Oya. Kubera iki? Impamvu ntagasubiramo, umutima wanjye warakutse, nakutse umutima. Nagize ubwoba, ndibuka kera niga, ndiho nkora stage hariya mu mujyi Muhanga ya mekanike. Igare ryankubise hasi, inkubita hasi natahagaho bita mu murenge wa Cyeza. Umuhanda waho bari bawukoze bawutabye, manuka bwije, basizemo utudodani, igare rinkubita hasi, riranyangiza cyane, binkura umutima ku buryo kuva icyo gihe kugeza ubu ntago ndasubira ku igare. Kandi hashije imyaka myinshi ku buryo moto nayo yankuye umutima ku buryo utabyumva. Ubu ibintu by'ibyuma n'ibyuma byo kurisha mafoke, ifoke kubita ku yindi cyaba arimo no koza nkagira ubwoba kubera kubagwa kenshi, nabazwe kenshi, inyama niba zaboze hari ibyo bita debridoma bakakeba bakazikuraho, za zindi zaboze bakazikuraho banga kuziboza izindi, ugasanga mu cyumweru bakebye nka kabiri cya gatatu. Ibyo nabyo byankuye umutima ku buryo rero gusubira ku binyabiziga bintera ubwoba, ku buryo kumva kuba ifoke ikubita ku isahani nkagira ubwoba, ubwo urumva rero kujya kuri moto byo n'urundi rwego. N'urundi rwego. Reka tuganire n'uyu muvandimwe wundi nawe atubwire uko bimeze. Aha, watangira wibwira amazina bagukurikiye kuri Afrimax TV. Murakoze, ngiye nitwa Nizeyimana Anatari. Anatari, watangiye ryari kurwaza uyu muvandimwe? Natangiye kumurwaza tumaranye nk'imyaka ibiri. Umurwaza ute umuntu w'umukobwa kumva arwaje umusore, niho kubona umusore arwaje umukobwa? Biragoye cyane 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 ku bijyanye no gukora ibintu by'amasuku, kumukarabya, kumusiga, kumwitaho, ubyitwara mute? Murakoze cyane ku bijyanye n'ibyo ngibyo. Buri kintu cya mbere umuntu abanza kwiyakira ubwe, abanza kwiyakira ubwe, kandi ukareba umuntu ukamubonamo ubumuntu nk'uwe wamutererana. Nabonye amaze kumera gutya, ndavuga ni nk'umuntu akiri muzima baganiraga akabasha kumutabara igihe cyose, nanjye ko ngomba kumwereka urukundo nyarwo koko. Nibwo naje ndamwegera, byose ndabyakira. Mu by'ukuri biragoye ariko kubera ubumuntu umuntu aba yifitemo arabikora, urabikora kandi ukabikora neza ubikunze, niyo suku ukayikora ku buryo umutima wawe ucya, bikafasha n'uwe gucya kugira ngo urugendo arimo abashe kurugenda neza, agire n'icyizere cy'ubuzima. Mumaranye imyaka ibiri umurwaje, ubona ari izihe mpinduka zigenda zibaho? Mu mpinduka ze ni uko ikintu cya mbere nishimiye ahanini ahora yishimye. Na umuntu bari kumwe ntago apfa kumunaniza, ntiyagira irungu, ntago yagira irungu, ntago yagira irungu, arakuganiriza n'ikintu abona cyaba kikugoye aragufasha. Nubwo aba adashoboye kubyuka cyangwa yihindukize, ariko uwo ubwe agerageza kukurema agatima ukagira imbaraga. Yego. Naho ku bijyanye n'ubu burwayi bwe, ubona ari yatubwiye ngo afite ibisebe, twirinze kubyerekana kuri kamera kuko nabonye biteye ubwoba cyane, ariko se ubona byibura hari umuganga unyuzamo akaza hano akamuvura, haba kumusigira imiti kuri ibi bisebe cyangwa se niba ari n'indi miti runaka ikenewe akamwitaho? Oya, kuvuga ngo umuganga uza kubimufashamo we nawe. Nawe umuntu aragerageza agafata ubwo buki akabushyiramo iyo bwabonetse nabwo. Mbese ubufasha nk'ibintu kwa muganga bamubwiye byamufasha gushyirwa mu bisebe, iyo bibonetse nitwe tubyishyiramo, kuko ubushobozi bwo kwishyura umuganga uza kumuvura aba ntabwo, n'ubushobozi bwo kuba umuntu yagura iyo miti yose icyarimwe ngo ibashe gushyirwamo nabwo biba bigoye.
ahubwo uyibonetse niyo umuntu yifashisha akaba ari yashyiramo. Uyu muntu nubwo mubona arwaye ameze gutya, nubwo bose bamushizeho, ariko njye nzakomeza kumurwaza mpaka ntabwo nzamureka. Ntabwo nzamureka kandi mfite icyizere, ndizera ko hamwe n'Imana bizagenda neza. Yego yego, urakoze cyane. Turi kugenda dusatira umusozo w'iki kiganiro. Wumva wowe ku ruhande rwawe ari ibihe byifuzo ufite byagufasha byibura kongera kugarura ubuzima? Buriya rero iyo ufasha umuntu, umufasha wamubonye, umufasha kuko hari aho umusanga. Ni ukuri murabona aho umunsanze ahangaha hasi wanjye. Sinanahakodesha kuko ubushobozi na ntabwo. Aha ni icumbi umuntu yampaye, muhansanze nta n'iminsi itatu irashira. Nta n'iminsi itatu irashira, ariko naryo nawe arinshyiramo ambwira ati umupanga yavuyemo mu gihe ntarabona undi. Reka mbe mpagutije, nawe ube ushakisha, ube ushaka ubufasha, ushake abagufasha kubona aho uba, kuko nanjye ahangaha niho hantunga. Mbere yo kuza hano wari uri he? Byagenze bite? Mbere nabaga hano rwa Rutabura. Ubwo rero ubushobozi burabura kubera uburwayi. Aho wabagaho warabishyuye cyangwa? Ntabwo nabishyuye. Koko? Ntabwo nabishyuye. Inzu nayivuyemo ntabishyuye. Wari umazemo igihe kingana iki? Nari nyimazemo ubwo n'umwaka, ubu turi mu kwezi kwa kane, twakatangiye ukwezi kwa kane. Ubwo ubu n'umwaka n'amezi ane. Kuko uyu mwaka 2020 wose ntabwo nigeze nkwishyura. 2021 nayo sinigeze nyishyura. N'umuntu wangiragaho akampa byibuze n'ibyo kurya, cyangwa se akampa n'udufaranga nkaba nabona wa muti, ubu iby'imiti byo byarahagaze. Kuko nabo abangiragaho bagiye bambwira bati turi muri guma mu rugo, natwe ntago dufite uko tubaho, biba birahagaze. Nuko ubwo rero ndamubwira se muvandimwe, ndabara uyu mumama ncumbikiye wahangaha, ndabona bagiye kunsohora mu nzu. Nyigezemo igihe kirenga umwaka, nyiri inzu abanyishyuza umunsi ku wundi, ambwira ko afite n'amadeni y'abanki. Ku buryo noneho arimo kumbwira ko igikurikiyeho ari ugushakisha uburyo nanjye nyine nabona aho njya nkamuvira mu nzu, kuko nawe niyimufasha, niyimuha kwishyura banki, niyimuha ibimutunga, afite abanyeshuri arihira amashuri. Ati rero rwose shaka aho ujya, ubundi ushake n'uburyo bwo kunyishyura. Icyo ni ikibazo kinkomereye cyane. Yego, ubwo icyo ni cyifuzo kimwe. Icyakabiri? Icyakabiri ni uburyo bwo kwivuza. Yego. Uburyo bwo kwivuza ntabwo mfite. Dutangira nk'uko nabibabwiye. Bambwiye ko bashobora kumvura byibuze nkaba nafata n'imbago. Nkaba nafata n'imbago nkishakishiriza imibereho. Ariko ubwo buryo ntabwo mfite. Ayo mafaranga ntayo mfite. Izo miliyoni zirenga 20 ntazo mfite. Yego. Ufite telefone ku buryo wakenera kugufasha cyangwa kuguhamagara yakubona? Telefone ndayifite. Yitubwire. Ni 07 8 0 2 5 35. Yisubiremo. Ni 07 8 0 2 5 35. Urakoze cyane. Hariho nk'umuntu ushobora wenda kuvuga se iyi telefone, hari abantu baba bakoresha amatelefone bari hanze, ubwo bashobora kubanza aho ya kode y'u Rwanda akamenyetso ko guteranya 250. Yego yego. Aho ngaho ubwo ndavuga ku muntu waba ari hanze y'igihugu. Hari noneho n'undi ushobora kudakoresha telefone akaba yakoresha nk'uburyo bwa banki. Banki nsanzwe ngira konte. Ntacyo ubwo telefone ubwo wayitanze ibyo birahagije, n'uwaguhamagara wabimwibwirira kuri telefone ntacyo bitwaye. Yego. Murakoze. Urakoze nawe kandi ukomeze wihangane, urwari ubukira igihe kizagira uhaguruke utambuke. Hamwe n'Imana njye nizera ko ntakidashoboka.
imbere y'Imana byose birashoboka. Yazuye Lazaro ntabwo yananirwa gukiza protegene. Birashoboka cyane. Birashoboka. Yego. Aha, turabashimiye bafite bakunzi ba Afrimax TV twari twamusuye uyu musore protegene ngira ngo mwumvise amateka yanyuzemo. Nimero ya telefone ubwo yitanze ibisigaye namwe muzabikora. Ushobora kumuhamagara, ushobora kuza ukamusura, ushobora ndetse no kumuhariza yewe n'uwo munyu aka cyangwa se nizo mbuto agasunika iminsi, byose birashoboka. Mbashimiye cyane ukuntu mukunda Afrimax TV. Byinshi tubategurira kandi tubagezaho kugira ngo uzajye ubikurikira bikugereho ku gihe. Ukanda handitse subscribe niba kiri mu ibara ritukura, hanyuma no ku ruhande ku nzogera, byose bijye bikugeraho ku gihe. Nitwa Innocent Valentin Muhirwa Muringa. Imana yirwandihorana namwe.